Si ubwo ko nabyaye imbwebwe, izi ngegera nazo zagiye he? None sikandira ubu byagiye he? Ndabigenza nte koko? Ubu byagakweto nta biriya byagasafuriya, ibi bintu si bishoboka bite? Cya Valence nacyo cyaba cyagiye gukina amagorori, nta byashoboka, nta byashoboka, icyo cyaha kirambona. Urandebera byagiye ntuzi byagiye kwangarira ku Mana yanjye, nsanze nta n'ubujumba cyansiye bwo gucagura cyambona koko. Mana yanjye, ubu koko cyaba cyagiye kwangarira he? Mana yanjye we, nzagire nabyaye imbwebwe, nabyaye abana. Ntabwo byashoboka, barambona kandi jewe wapezikira ni umwindi umwicanyije nabereka nje ntonkinaga. Mana yanjye, aho kiritahira kiraza kumbona jewe, kanze nkwereke. Umwanya ndikiyemo turawushyiraho, urashyiraho.